RBGC kari muri imyabango mushake ibyifuzwa n'abiyisi mushake ibyahishwa abanyabwenge njyewe na data tubana namwe ni muri mwenyine turi kumwe cyangwa umuntu yarubatse none umuntu yamucaho ikikwereka umuntu ari kunivo neza iyo umuntu aguciyeho nta kintu yumva ariko ikizakubwira wituze amucaho ryawe rikata ari mukeba Ane tujinesa. Rikatari mucheba. Kandi ni wowe wasanze ariko kwa kuri we ryituze ritari mucheba. Yamara kumucyaka avuga ati aha acyaraho nari ngiye gucyagwa niho ngiye gupfira. Yesa kugire neza. Inzirira ruhije mwitabe. Mutazananirwa mu kigena. Muryumutsimu tera imbaraga. Mumweno kumazi yuji. Aje cyo yamukata agasango aho ndi waburunze neza uburuzi. Akahita mukata neza kuko nibi bimeze ukuntu. Amukata wira kata mukubita sipanara akabara imanuye bakabara sambanye da. Ibaze kabira. Kubera ko nuko mukori mirimo yanyu zajya mbafasha mu mibabaro uwitangaza mugororera nazavuba umuseke utaraza ryari umuseke ariko abantu bibiravuga ngo bazaba bikarituze nago ameze neza ariko ngo nimukure mwubakwe mumere nk'amabuye mazima niba mwarasogonye nimwubakwe haleluya Mwubakwe ndajya turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo abagenda badukurikirana mu Rwanda no hanze mwese Imana ibahe umugisha abagenda badukurikirana badukunda abanyarwanda n'abarundi ndetse n'abari hanze abagenda bumva ururimi rw'ikinyarwanda bari mu bihugu bidukikije nka Tanzania Uganda ndetse n'ibihugu by'i Burayi no muri Amerika na Aziya impande zose mwese turabasuhuje ni wa mwanya tukunda kuganira ku ijambo ry'Imana tushima Imana ko irimo kugenda yagura ijambo ry'Imana rigenda ryaguka rya no hino kugira ngo n'uwese akomeze baryumve dufite rero umutumirwa wacu cyangwa dufite uwo dukorana umurimo w'Imana hano muri Rwamagana mu buryo bw'amasengesho twaravuze ngo reka ibyo Imana igende duhaya ubutumwa yawe n'uzi n'ibindi byose igende duha kugira ngo tujye tubasha kubiha abantu b'Imana rero dufite genzi wacu kandi mukozi w'Imana nawe yagiye kubasuhuza namara kubasuhuza abibwira amazina namara kubibwira amazina ubundi turakomeza karibu urakoze mukozi w'Imana nkuru nziza Yesu aguha umugisha dushimiye Imana yemeye ko twongera kuza gutambutsa ijambo ry'Imana kugira ngo abari kurikiranye nabo bongere guhemburwa n'Imana bongere kumva ubwiza bw'Imana muri bo. Dushimiye Imana rero ko ikiturinze kandi kiturindiye mu buntu bwayo kandi dushimiye Imana ko irimo kugenda ikora imirimo n'ibitangaza. Amina. Imana irimo iragenda ikiza abarwayi. Yego. Imana irimo iragenda yishyura abantu amadeni. Haleluya. Imana irimo iragenda ihagurutsa abantu bari bananiwe guhaguruka. Imana irakora ibikomeye. Yego. Mbese najya mbabwire ngo kwa Yesu biremera. Imana iguha umugisha. Imana iguha umugisha. Hari abantu wasuhuza bagenda badukurikirana inshuti zacu za umunsi ku munsi zidukunda hari abo ushobora gusuhuza bakuha ku mutima kandi badukurikirana bagakurikirana ibiganiro byacu nabo twagira ngo banze ubasuhuze mbere yuko tuganira ku ijambo ry'Imana no gusenga n'ibindi ariko twagira ngo nibura ubanze ubasuhuze nabo babone kubakunda kandi ugenda igihe cyose ubazirikana ku mutima unabasengera abantu ukunda gusengera gose nabo bavuga ati abantu nda gusengera barunaka n'abarunaka kandi Imana yacyakomeje gukora imirimo y'Imana nagira ngo basuhuze rero mbere yo kugira ngo dutangire uburyo bw'ijambo ry'Imana nivuga butumwa ryacu kugira ngo ryamamare ya urakoze abantu bo ni benshi yego ariko turavugamo bakeya turashimira bene data dukurikiranye mu bihugu byo hanze yego ariko cyane cyane bari hano iwacu mu Rwanda yego hari abari i Kigali hari bene data twakoranaga umurimo Imana yateye iteka bakinjira mu mujyi wa Kigali haleluya harimo ba Siraji yego harimo ba Murekatete turabashuhuje mu izina rya Yesu haleluya harimo bitwa ba Etienne abo turabashuhuje mu izina rya Yesu dushuhuje bitwa ba Chantal haleluya dukorana umurimo Imana ibahe umugisha tubashimiye wa Madrokasi haleluya dushimiye abantu bose
dushimiye abahanuzi n'abahanuzi kazi dukorana umurimo w'Imana. Imana ibaho umugisha kandi bakomeze gutega amatwi, bakomeze kuri kino kiganiro. Imana ikomeze kubahembura. Urakoze cyane, turagukunda cyane, kandi bose ni ukuri n'abantu twabanye mu murimo w'Imana. Kagiye tuba tujyana ibihe byiza, Imana ibavugaho ibyiza. Kandi ko yabivuze niko yagiye bisohoza. Ubu bamwe bubatse muri Kigali, abandi barubatse bafite abagore, abandi bafite abana, abandi bafite abagabo, ariko Imana iracyakomeje gukora kandi irimo irakora ibintu byiza. Nasomye ijambo kuko yari kera. N'uyu munsi ni kuri ni nako izahora, bivuge ngo Imana yakoraga kiragiye n'ubu iracyakora. N'ubu kandi hari icyo irimo gukora, kugira hari ibyo irimo kurema, kuko Yesu yaravuze ngo biremwe nona. Rero Imana ibahe umugisha abagenda badukurikirana. Turabakunda cyane kandi tumva tubifuriza ibyiza umunsi ku munsi. Twagiye tubagiraho ibihe byiza, mwagiye muduha za komenti, mukanda share, subscribe, mukomeza kutwereka ko turi kumwe. Ni ukuri nimubira gusa, nimukabirewe gusa, mujye mutwereka ko turi kumwe, mukore share, komenti, subscribe, byose mugende mubikora kugira ngo tubone ko turi kumwe, kugira ngo ivuga butumwa rikomeze ryamamare kandi ikomeze ritere imbere. Abaterankunga bacu turabakunda cyane, abumva bashaka kujya badutera inkunga kujya murimo w'Imana wamamare, komeze uzamuke. Turabakunda cyane kandi Imana n'ukuri ijye ikomeze ibahe umugisha abadusengera, kugira ngo ivuga butumwa ryacu rikomeze ryamamare. Rero tudatinze cyane, tugiye gusenga Imana, ubundi twinjira mu ijambo ry'Imana. Ariko ijambo rivuga ngo uko yari kera n'uyu munsi ni kiri kandi ni kizahora. Rero tugiye gusenga Imana, ngiye gutangira nsenga Imana. Mayor araza kudusoreza. Data mwiza, turaguhamagaye. Haleluya. Turagushimye kuko uri Imana ibera hose icyarimwe. Uri Imana iba mu Rwanda, ukazenguruka u Rwanda. Uri Imana iba mu bihugu byo hanze. Uri Imana ikiza za kanseri. Uri Imana ikiza za diabete. Turasengeye Francine. Uriya mushiki wacu, uriya mubyeyi urwaye diabete. Lazimenestaya. Tonege doshama. Tunamaya bosimoa. Turi kredaise. Turasenze kugira ngo umukize kanseri. Dusenge agenda dukurikirana. Barwaye amaso. Enesteso Beni, turasenze, dusenge abarwaye igifu, dusenge abarwaye impyiko, amara, donestiko saya, dusenge abarwaye impyiko, indwara zo mu nda, umwijima, amara, aho bababara hose, indwara ziterwa n'abadayimoni, indwara ziterwa n'imyuka mibi, abari kwa muganga, abari mu ngo zabo, aho abantu bose, ababa kwa muganga baravuye bikarangira, kuko bati mugende mutegereze gupfa, nabo turabasengeye, abari paralize, nibagaruke mu buzima, mu izina rya Yesu, ni wowe ugarura mu buzima, abamalelostaya, abamaze kunestaya, abo ibyiringiro byabuze, ani wongera kugarura ibyiringiro, ni wongera kwarema ibyiringiro. Dusenge abagiye badukurikirana, dusenge abaguye kugira ngo babyuke, dusenge abari mu byaha kugira ngo babireke, dusenge buri muntu wese turamusengeye, kandi dusenge ubutumwa tugiye kumva ndetse tujye no kuvuga, kugira ngo bukwire mu isi yose, buzenguruke kandi bushyigikire kuko uri Imana. Urakoze. Tubangamiye imbaraga zose zazaba u Rwanda, tubangamiye imbaraga zatuma abantu b'Imana badakira indwara zikomeye, tubangamiye imbaraga zose. Niba hari abaturebye, abataryaga barye, abatangwaga banywe, abatambaraga bambare, mu izina rya Yesu, abatari bafite inyubako bazibone, abatari bafite aho baba habone, abatari bafite ubukwe babubone, mu izina rya Yesu. Tangira ukora ubukwe, ababyeyi batwite ubahe kubyara, kureho inzingo, mu izina rya Yesu. Abakobwa n'abasore nibakene bashake, mu izina rya Yesu. Reka ukomeze ukore ari kera n'uyu munsi ni kuri ni kuzahora. Ibitangaza wakoraga n'ubu nibyo gikora. Turagushimye kuko udushyigikiye kandi ukomeje kubana natwe mu isi narikomeye Kristo. Amen. Turabashimiye. Tugiye gutangira twumva ijambo ry'Imana. Uyu bamwita Irenganya Jean Baptiste cyangwa ku izina bazima kuri Mayuya. Imana ibahe umugisha. Uri umugabo? Ndi umugabo, ndubatse, mfite umugore n'abana batatu, abahungu umuhungu umwe n'abakobwa babiri. Imana itugirire neza. Urakoze cyane. Nanjye nitwa Nkurunziza Auguste, iwacu ni Rwamagana, nabatuye munsi yanjye gato nantu bita Isibagire. Ugeze hano mu mujyi umanukaho gatoya ni ijana gusa, uhita uhagera, ni hafi cyane. Aba ari icyumba cyiza gifite igicaniro, hari igicaniro kiba ku cy'umweru, kandi rwose impumyi zirahumuka, ibitangaza birakoreka. Ntabwo ari ukwishyira no kwiyemera, nabonye Imana irimo gukora, Imana irimo irakora, turimo turakora umurimo w'Imana. Imana irimo irakiza abarwayi, irimo iragenda ikora ibitangaza. Nanjye nitwa Nkurunziza Auguste, iwacu ni ahangaha mu mujyi. Nge nshima Imana ko yanshyize mu mujyi. Amen. Ndi mu mujyi rero, we ni munsi yanjye gake, ariko nge ndi mu mujyi hagati. Aho ngaho niho ndimo gukorera umurimo w'Imana. Warawukora ku mudugudu uri hepfo, nanjye nkawukorera ku
kuri paruwasi ngiye mukora kuri paruwasi yego amen ndi mu murwa ubwo turabashimiye kandi turabakunda cyane tujye kwa kugana ku ijambo ry'Imana turajya ngo uburyo tujye gusasanga rino ijambo ry'Imana namwe mu bitekerezo twararebye turavuga ngo tuzatugana ku ijambo ry'Imana ariko dushingiye ku bintu tubona natwe dushingiye ku bintu namwe bwanyu mubona ku buryo nubona rino ijambo ry'Imana nawe uri bubikurikirane ukavuga atari kuko nibyo bimeze gutya na gutya rero ibisobanuro ni ibyanyu ni mwebwe muzatubwira ko tukabasobanurira hari igihe umuntu ashaka kugira amatsiko yazagira amatsiko uyu munsi none turashyiraho inumero ya telefoni kugira ngo abantu badukurikirana bazajya batureba bajye babasha kudukurikirana babashe no kutubaza no tubabwire kugira ngo ko bajye babitubwira rero tujye kuganira ku ijambo ry'Imana reka mayo abanza asome Petero wa mbere ibice bibiri murongo tugiye gusoma amagambo amuri Petero wa mbere ibice bibiri tugera ku murongo wa mbere tugera ku murongo wa gatanu yego reka dusome mu izina rya Yesu haranditswe ngo nuko mwiyambure igomwa ryose bibiri avuye ngo nuko mwiyambure igomwa ryose n'uburiganya bwose ndetse mwiyambure igomwa n'uburiganya bwose n'uburyarya ndetse n'uburyarya bushireho n'ishyari ndetse n'ishyari no gusebanya kose ndetse no gusebanya kose umurongo wa kabiri ukavuga mumere nk'impinja zivutse mumere nk'impinja zivutse vuba mwifuza amata y'umwuka adafunguye kugira ngo abakuze muzamuke abakuze abageze ku gakiza keza gashyitse umurongo wa gatatu uvuga ngo niba mwarasogongeye mukamenya ko umwami wacu agira neza kane akavuga ngo nimumwegere ndetse ni we buye rizima ryanzwe ndetse n'abantu ariko ku Mana ryaratoranyijwe ribi ry'igiciro cyinshi gatanu yego namwe mwubakwe namwe noneho mutangire mukene mwubakwa nk'amabuye mazima ndetse nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka wera n'ubwoko bw'abatambyi bwo gutamba ibitambo mutange ibitambo byiza by'umwuka bishimwa n'Imana ku bwa Yesu Kristo amen haleluya mayo kicino wacyumvise ni ijambo rivuze ngo twiyamburirwe mwa ryose kwiyambure ese ubundi kwiyambura ni iki ubundi umuntu yiyambura mu buryo butandukanye haleluya yeah. hari ibintu ubundi umuntu yiyambura akavuga ati ibingibi ndabyigomwa ni nko kwigomwa mbese mwiyambure ni ukureka ni ukujugunya ni ukugira ibintu nyine wenda nk'urugero nk'umuntu yicuruzaga Yesu akamufata yego kandi yajyaga abona amafaranga akarya inkoko ariko yaza akajya n'aburara gatatu bivuge ngo hari ikintu yasaga nk'abona ko ari umugisha kuri we ariko yamara kwakira Yesu umwami n'umukiza akahita akizwa yakizwa abagabo bamuhaga amafaranga bose ntibatangire nibongere kwe mwaka akanaburara akabwirirwa ariko akavuga ngo ubwo umwami Yesu ankunda niko njye mburira numva nabi cyane sibyo kuko Pawulo ibyo uvuze ni ukuri yego Pawulo we amaze gukizwa amaze kurenganya ubwoko bw'Imana n'Imana imufatiye mu nzira ajya i Damasiko kongera kurenganya ubundi bwoko bw'Imana amaze kuvirwa n'umucyo umucyo w'Imana umutunguye nibwo yahise abona yuko ibyo yakoreragamo byose ubwami harimo bwose bupfuye nta kamaro niho yanditse avuga ngo ibyarindamu yanjye ibyo nakuragaho amafaranga n'ubutunzi byose nabitekereje nyuma maze kwakira Yesu maze kubona umucyo hanyuma nsanga ari ubusa nsanga ari igihombo nsanga ndetse ari amafuti nsanga ari amasi niko yabivuze bibiliya y'icyongereza ibivuga mu rurimi rwiza yasanze ngo ari umwanda wa wundi abantu bituma avuga ngo nasanze ari umwanda ibyo birahagije hanyuma hano Pawulo yandikira Petero yaravuze ngo nuko mwiyamburirwe mwa ryose n'uburiganya bwose n'uburyarya n'ishyari ariko n'ijambo dushaka kuvugaho vuga ngo ni mu mwegere no rizima ryanzwe n'abantu ariko ku Mana ryatonjwe iry'igiciro cyinshi Yesu Kristo intara y'umuryango wa Yuda
uyu nguyu yaje haleluya amen. Ah Yesu shimwe ah uyu nguyu yaje mwisi ah abami n'abatware bibwira ko aje kubavana ku ngoma uyu yavukiye mu kiraro yego uyu mwami adukirije uburema n'ubupfafa bwose yavukiye mu kiraro ntiyafatirwa muri kigoma nk'izabandi bana uyu mwami mbese yaje yicishije bugufi hanyuma ariko kugira ngo nibura agire isura n'iy'abantu bari ku isi yumva inzara satani iramugerageza nk'uko tugerageza arakomeza arakura haleluya nuko ngo mu gukura kwe rero Yesu akura agwiza ubwenge n'ubuhanga kandi akura adashaka icyubahiro ahubwo akura aciye bugufi kuko yiza abwira abigishwa be ngo mbese umwigisha n'umwigishwa ukomeye n'indi aba ngo mbese ukora n'ukorerwa ukomeye n'undi baramusubiza bati ukorerwa ni ufite icyubahiro avuga ati ariko gena hisemo kubakorera mana itugire neza Yesu yaraciye bugufi Yesu ni we buye rizima ryanzwe n'abubatsi ryanzwe n'abantu Yesu yaje azanye ubutumwa bwiza yaje kuvanaho ingoyi yaje kuvanaho ubi bwose bw'abazimu ariko twebwe ntitwabwakira abantu ntitwabyumva nk'ukuri twebwe dukomeza kwishakira ibyubahiro dukomeza kwishakira ubutunzi kandi ubutunzi bukomeye buri muri Yesu hano rero Paulo aravuga ngo mwubakwe nk'amabuye mazima mu binzu z'umwuka wera Imana ikugire neza ah turagushimiye mwubakwe nk'amabuye mazima hano hatubwiye gute ngo nuko mumere nk'impinja zivutse vuba mumere nk'impinja nk'uruhinja ruri muri materineti nona ariko hari ikintu kimwe nabonye nawe warakibonye kera umwimerere w'agakiza kera umwimerere w'agakiza wasangaga wageraga mu cyumba cy'amasengesho wageramo ugasanga abantu barimo barasenga umwuka akamanuka Imana ikavuga amen yamara kuvuga abantu ugasanga nyine bategereje uko Imana ivuga ariko wabonye ko abantu bamenyereye Imana abantu bamenyereye Imana cyane biteye ubwoba hanyuma ntaga abantu ni nayo mpamvu abantu badukurikiranye ngira ngo mbabwirire ijambo turimo gusenga Imana y'umwimerere turasenga Imana ya yindi twajyaga tujya ku karago tukicara tugasasa amabiru tukinginga Imana yo mu ijuru ikemera kwingingwa no guhenda hino yego ariko najya nkubwire ngo uyu munsi we masengesho iterambere ryaraje ntago abantu bakiyakunze yego oya barashaka kubabwira ko imodoka zije bashaka kubabwira ko visa zije bashaka kubabwira ko biza amashuri akomeye bashaka kubabwira ko bakomeye mu ntebe zo hejuru ntago bashaka ko umuntu babwira ngo nimwihane ibyaha byanyu yego uyu munsi rero biragoye biragoye uyu munsi mwene data nkuru nzizajya kubwira ijambo iri jambo bivuze ngo mumere nk'impinja zivutse vuba zavutse wenda mu kwezi kwa mbere uyu munsi zaba zifite nk'amezi atanu wenda amezi atanu ndashaka kubwira yuko uruhinja iyo ruvutse rutangira rwonka amashereka ya nyina rukazamuka hari igihe nyina abura n'amashereka rero rugatungwa n'amata yego amata bakagenda baruha amata hanyuma gake gake ntabwo baruha amata adafunguye bakagenda baruha amata gake gake ukwezi kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu umwaka ugashira hanyuma uyu mwana iyo akiri uruhinja ntabwo bamugaburira ntibishoboka aranywa gusa intungamubiri ze zose azikura he mu byo kurya mu byo kunywa purita hanyuma iyo amaze kuzamuka amaze kugeza amezi atandatu batangira kugira gute gutangira gushaka uburyo bamugaburira yego hanyuma bagatangira kumuha ibiryo byoroshye ibyo tworoshye koroshye cyane tudakomeye akazamuka gake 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 akamara umwaka akamara ibiri akamara itatu akabigenya nahita mukura no kwibereye iyo nkaga yego kuko amaze kubona yacutse yakuze ano biratuga ngo tumere nk'impinja zivutse vuba twige mu buryo bw'agakiza ubundi mbere umuntu ajya gukizwa yajyaga gukizwa yumva bikunze anezerewe imana yishimiye imana
akagenda kicara ku birenge by'abamubanjirije bakamutoza gusenga bakamubwira ko habaho kwiyiriza ubusa no gusenga Imana bakamubwira ko atatangira gusenga yiyiriza ubusa ngo yirwe atariye araratariye babango tangira wenda igice cy'umunsi ejo uzakore umunsi gutyo gutyo bakagenda bamureresha ayo mata Imana itugire neza bakagenda bamesha ijambo ry'Imana bamubwira ko Imana imukunda bavuga ko Imana izamugira neza ariko uyu munsi Ah umwana aravuka mu buryo bw'agakiza haleluya agatangira gahita agenda namenya abayasha abayayamese cyane akahita kura bese ahita kura uyu munsi ntabwo barimo kureba ngo uyu muntu aje gushaka agakiza ahubwo barimo gushaka umuntu ufite amafaranga barimo gushaka umuntu ufite ubutunzi iyo umuntu aje aparitse hari ave witi uwo nguwo habe nubwo we nkuru nziza wabuhanura ibintu bikabako kanya ntago bakumva kuko wabona yuko ntacyo uvuze wowe ntacyo urimo gutanga mu buryo bw'umubiri busanzwe mu buryo busanzwe mbese uyu munsi agakiza ku uyu munsi ni ibifatika ni ibifatika uko niko kandi bikatubwira ngo ah mwifuze bidafatika kuko ibigaragara n'ibyo akanya gato ariko ibitagaragara Hallelujah. Amina. Nero twebwe uyu munsi n'amatorero yacu barashaka ibifatika. Ibifatika. Barashaka ko umuntu wakijwe uyu munsi uyu munsi yatura ko Yesu aronkwa imukiza ubugingo bwe yamara ko atabagahita bamubatiza bamara kumubatiza agahita ashingwa korari bamara kumubatiza bakamusengera ku budiyakoni bamara kumubatiza mbese akajya imbere kazamu agahita agira ijambo ariko shuti y'Imana abantu yego abantu bagukunda yego abantu baguharara muri iyo minsi ariko reka bya bintu bizagushiriho nta muntu wongera kukuvugisha nta nubuka yuko wigize gutunga bya bindi ahubwo bahita bimika abandi bisobanuye ngo rero agahararo kabiyise kajya karangira ariko mureke Imana ari dushyira imbere izina ry'Imana ishyirwe hejuru ah mayi Imana guha umugisha mwinshi cyane gusa twari tuzi ko uyu muntu amaze gukizwa haleluya agomba kuza haraba hasanga kandi bakwiye kumutoza ndetse bakajya bagenda bamusamura gake gake none ubu araza ari we ukuriye diakoni none yasanga wa munyamwuka ukuriye diakoni agasanga nta kintu afite bakatavuga atari kuriya muntu turebye ni inyangamugayo bakahita bamushima kubera iki bavuga ngo nituvuga muri diakoni azahita akora umurimo bakahita bafata wa wundi bakamumanura kandi wakamureze akamujyana bavuga ngo turebye mayiwanga za vice president buriye uriya ni ujya kuba perezida ni ukuvuga ngo akijwe uyu munsi amaze amezi abiri ubwo afite amezi abiri avutse none wa mwana w'amezi abiri ahise azamuka baramukujije ahise ayobora diakoni ahise ayobora korari ahise ayobora ahise aba pasiteri ahise ega ni ukuvuga ngo abayoboye tayari bahuye n'ibibazo kuyoborwa n'umwana ni ikibazo ni ukuvuga ngo niba perezida wayikoraye cyangwa dirijanti cyangwa dirijanti cyangwa perezidanti ayoboye korari kandi afite amezi abiri bivuga ngo ntacyo ayiyoboza ko ntacyo afite icyambere ni umwana amaze amezi abiri kandi biratumye ngo mwifuze amata adafungwe kugira ngo abakuze abazamure abageze ku gakiza gashyitse ariko wowe urashaka kumva ko wakuze kandi ntago wifuza kunywa amata ntago wifuza kuba umunyamwuka ngo umwuka kuyobore ahubwo urashaka kubikora urugero ubu muri iki gihe harya warize ufite diplome ufite iki ngo bahita guha imirimo ni ukuvuga ngo ubu ubitorereberwa n'inusu ni ubwenge diplome ntabwo rikiyoborwa n'abanyweye amata atake doxa ngo abakuza abageze ahubwo barashaka kugira ngo riyoborwe n'amafaranga riyoborwe n'iki n'amashuri ariko yobo 2021 ngo dore kubaho uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha nibwo akujijuka ese uyu muntu wa diplome ni iki yarajijutse yarakijwe cyangwa no kubera ahubwo ubwenge bwo mu isi ameze nkande mu gatwa k'umugezi kavuga ngo ubwenge bw'isi ubwenge bw'isi uburyo yarameze abwa ati ari hano nibirebye ariko ni ukuvuga ngo uyu muntu yarakusa agira ahantu heza agiye gukiza gashyitse iyo kizagwe ko umuntu yakuze yayoboye korari abayoboye abantu batandukanye ayobora abakene ayobora abakire ayobora abavuga nabi abavuga neza ayobora abajya hejuru ayobora abagira hasi mbega bivuge ngo uyu muntu atarakuze ngo agere hejuru nta nubwo yabasha kuyobora korari ariko iyo afite umwuka w'Imana yaranyweye amata y'umwuka akamuzamura akamugeza ku gakiza gashyitse icya mbere
uzamuka amenye uko amurera abana amurera umanutse amenye uko abana nawe nariko ukizakubwira ko umuntu atigeza ngo akumata aramubwira ngo ngiye ku cyumweru nari ndi kwa muganga niho nari nibereye kandi rwose nibindiye bakona nari nifitiye nibibazo kandi abamagana nimwanyitaho ngwe ngura dusuzuguye ngo baguhagarike ngo kandi baguhagarike kitazwe ngo urasuzugura president umbariko wowe urasuzugura president uri kise wowe urasuzugura umushefu wa diakoni wowe urashura umudiakoni umunyacyubahiro wowe urasuzugura pasteur wowe urasuzugura umushumba wowe baguhagarike nukubere ko atigeza kura ataki degre ngo agende agere kugakiza akageze gute gashyitse nuko rero mugire gute nuko rero namwe niba mwarasogongeye nuko rero niba mwa ariko urumva ko gusogongera nagaruka uwamase kumva kuri Kristo akamwe wa wundi wasogongeye agatangira kashingamo umuhera kera hari ibintu byitwa habagahi ikintu bita hano mu isoko rya Rwamagana gusogongera gusogongera barasaga bagatega amajerika n'imisuru n'inzoga noneho umuntu akifata we akavuga ati akaba yifitiye umuhera wa ruvuna bataka akavuga ati njyewe ngiye mu isoko nagiye kugura ahubwo ngiye gusogongera kandi yaheraga kunjere kandi ya mbere asogongera yageraga ku nyuma haza agataho yahaza kandi none ugitangaza uzi ko ni wa kabiri yazaga gasogongera hari igihe wasangaga inzoga yawe cyangwa umusuru wawe ucagase kubera ko umuntu yazaga gasogongera akaba ati sinye gusira bishye urakoze cyane Yesu naguha umugisha uvuza akantu gakomeye arabaza gusogongera akazenguruka akaza kongera gutuka ha handi yabanjirije yaje akavuga ati ntago uvuye hano yibagiwe ndase akashira inyota yibagiwe hanyuma Yesu rero amara inyota amani tugire neza amina Yesu amara inyota aravuga ngo niba mwarasogongeye niba mwarasogongeye mukamenye ko mwamonya gira neza mukumva uburyohe bwe mukumva uburyohe basi ni muza mushaki uko mwanywa muza mushaki uko mwarya mwe gusogongera oya none gusogongera biveho biveho kuko jamije mwana yambwira ngo ntago mukira abagaragu oya niko Yesu yavuze niko yivuze sinki bitabagaragu ahubwo muri shuti zanjye kuko umugaragatamo ibyo shaye bujagira gute akora mani tugire neza haleluya hano bavanga niba mwarasogonye niba mwarasogonye niba mwarakiriye Yesu yego umunsi wa mbere mwatura ngo Yesu n'umwami mukiza bugingo bwanyu mukabona amahoro mugasinzira w'abadayimoni baragabaniga abadayimoni bakabavamo mugasogonye ababyeyi bakabyara ako mbese ni nkuko baguha agace kakayikureba litiro agace kakayiko kubuki ureba litiro y'ubuki ari mbese akayiko kamwe iyo kariye ukarigata wumva uburyohe bwose mukanwa ukumva ukomeza ukarya ariko arije baba kumvisha ko ubuki bumeze yego kugira ngo uburye rero muvandi birakomeye ntago byoroshye ntago rero Yesu nawe Yesu ntago yoroshye ntago yoroshye akenshi abantu bibwira ko wenda kugira kuri aka gakiza ari ibintu byoroshye ntago ari ibintu byoroshye hari ibintu bigomba kujugunwa yego bikajugunwa hari ibintu ugomba guta hari ibintu ugomba kwigomwa yego ijambo rya bavuga ngo mwigomwe mwigomwe irari ryose uburiganya bwose n'uburiganya mwigomwe ishyari ribaveho rishire ishyari rirangire uziko ishyari ryatumye Kahini yica Abeli yego kubwa ibitambo gusa aramwica neza neza noneho mukureho ishya uziko ishyari namaze kubona uziko ishyari umuntu mwegeze kuvuga akantu keza aravuga ngo ishyari ngo ikizako ngo ishyari ni ukuvuga ngo ni mugihe riba rituranye n'uburozi ni ukuvuga ngo umuntu wagize ishyari aba arimo gusatira kuroga ubundi ni umurozi aravuga ati rero ikintu nabonye mu buzima nabonye umurozi ni gupfana imishinga myinshi atayigezeho uwo mukobwa yari umudamu yarashimishije aravuga ngo kenshi na kenshi avuga ngo nzaroga amayuya nzaroga runaka noneho bikanarangira wa muntu ahubwo apfuye ba bandi bakiriho tubavuga ngo tuzagenda tubisimbuka ngo kandi tuzagenda tubabanaho yego ariko arabo ngo mwiyamburi igomwa ryose n'ishyari ryose n'uburyarya mwifuze kunywa amata y'umwuka adafunguye kugira ngo abakuze abageze ku gakiza umuntu kizakubwira umuntu uko yakuze uzi ko hari umuntu ushobora kugira gutya akabangira avuze ariko kuko atigeze akura akagenda agakuramije bagasambana ni ukuvuga ngo ntago yigeze yifuza we yahise yumva ko avuze mu ndimi yumva ko abaye umuhanuzi
aragenda nubundi kubera ko atigeze akura akiri umwana agasambana akagenda agasambana umugabo witwa Dawide yego ngo Imana imubwira ko azaba umwami bamaze kumwimikisha amavuta yego Dawide aba umwami ntabwo Dawide yahise aba umwami Dawide bamusutseho amavuta ahita atangira n'ubutayu atanira intambara atangira no guhigwa Dawide ageze aho anibaza niba ari Imana yavuze cyangwa atari yavuze ariko byanga bikunda umugambi w'Imana nta kintu cyacyuburizamo Yesu nawe aza mu isi yaje kuducungura yego Yesu yaje awerizima arangwa arasuzugurwa aratukwa yego agira nahabambwa ku musaraba agira ngo mbone ubugingo nabo bone ubugingo n'abadukurikiye kugira ngo bone ubugingo azamwizera bose amabuye kugira ngo abantu bayubakishe umufundi arya toranya mu ikamyo hakaza akakuramo nka kimwe cya kabiri cy'amabuye mazima ariko biratubwiye ngo niwe birizima ryanzwe niwe buri ryanzwe ryajugunwe ritigeze ryemerwa ritigeze ryemerwa ariko ku Mana ryabaye rikomeza imfuruka haleluya kuko impamvu tukibasha kuvuga Yesu n'agakiza duhaye yego ni imitwaro dukuye ku mitwe ni imitwaro yatubohoyeho niyo mpamvu duhamya Yesu niyo mpamvu tubwira n'abandi ngo akagakiza uyu mwami iri juru turimo kuvuga iri torero tuvuga rirasaba ko abantu bicara hasi bagaca bugufi bakinginga Imana yewe muhanuzi muhanuzi kazi wikiyumvisha yuko ubwo watangiye guhanura ibintu byarangiye hitumeranya kuri ku rugamba bitumenya yuko Satani arimo guhiga uko bigenda kose ahubwo ukomeze wifuza amata amata y'umwuka kandi adafunguye atari amazi yego ijambo ry'Imana niyo mata y'umwuka ijambo ryo ribasha kudukuza ariko ari tugira ubuhanuzi gusa ntitugire ijambo ry'Imana ntacyo bizatumarira yego ijambo rijyane n'iki n'ubuhanuzi kuko cyane ijambo niryo buhanuzi bukomeye icya kabiri ndajya ngo mvuge iki kintu kubakwa nk'amabuye mazima ugomba kuba nyine udafite bwa buriganya ugomba kuba udafite zanjye sumbi zose ugomba kuba ibintu wiyambuye hari ugomba kuba warateye umugongo hanyuma ukaza ukicara hasi ku birenge by'abakubanjirije uyu munsi ajya ubwira umuntu utari ko utimana igikora ibitangaza abantu bari mu butayu atari ko mwarayobye nyamara Yesu yarabukoze iminsi 40 ari mu butayu inzara imwica ari masenga agira ngo adutegurire natwe ibyo tuzasigarana mbese udahita ubuhagaze hano Rwamagana ugahita usimbuka ugahita ugwa i Kigali ntabwo byashoboka utari wagera mu kabuga ka Mushu utaragera kwa Bakaranga n'ahandi ntabwo wagera i Kigali ntabwo bishoboka bisobanuye ngo rero niba abarokore twarasogonye tukamya ku mwami wacu agira neza mureke tumwegere niwe bizima hari andi magambo ari hano shaka ko dusoma ari mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye itoro ry'i Korinto mu bice byawo 13 nshaka ko dusoma rwa mbere rw'i Korinto ibice byaho ni 13 murongo wa 11 avuze ngo nyiri umwana muto navugaga nk'umwana muto ngatekereza nk'umwana muto nkibwira nk'umwana muto ariko maze gukura mva mu by'ubwana Imana itugirire neza aya ni amagambo Pawulo yavuzeho ubwo yari mahamya ahamiriza itorero ry'i Korinto aribwira uburyo abantu bakwiye kumera aribwira uburyo abantu bakwiye gukura hari wageze ababwira ngo muzi ko ubwo nazaga iwanyu ntabagaburiraga ibikomeye kuko mutari kubibasha ngari kumumaze gukura nifuza ko abantu bakura mu gakiza turifuza ko abantu icyambere bareka kuzana ibintu by'ubwenge mu by'Imana umurimbyi uvuko yavuze yavuze ngo nuko mureke ibyifuzwa n'abiyisi mushaka ibyahishwa abanyabwenge abango jyewe na data turi kumwe namwe ntimuri mwenyine turi kumwe yego reka twe gushaka ubwenge nabwo burakeneye ko twiga nkuru nziza birakeneye ko tugira ubwenge ariko mu by'Imana nta bwenge bubamo mu by'ubwenge ushase kugenzurisha iby'Imana ubwenge urasigara kuko icyambere impamvu iby'Imana bitabamo ubwenge Imana nitanga impano zayo gusa ikamenya n'uzikoresha nuko izamugenza Imana ikugirire neza
Imana ikomeze ibahe umugisha ijambo twari turiho turi ku musozo w'ijambo ariko nkababwira mwifuze kunywa amata y'umwuka abakuze abageze kugakiza akageze gutegashyitse ari byo turimo kubwira abantu tukabwira ati dufite ikibazo cy'uko abantu ari nabwo turimo kubwira abantu ngo bareke gukomereka kubwo igihe ibihe turimo gusakira n'itorero twinjiyemo twizeye mu itorero ry'amafaranga rya Nebukadinezari ya Rose ara mwami yabonye Daniel akaza kubisoba nabwo ngo hazabaho ubwami buvanze ngo bwizahabo ngwifeze ariko ubwami buzabuvanze agera navuga ubu igihe tugezemo mu itorero tugeze mu bwami bw'amafaranga bivuge ngo ubu no kuvuga ko umuntu afite amafaranga ni we uzagira agaciro mu itorero niwe muntu bazajya bavuga ngo runaka ngo ni umunyabwenge ngo aze agira icyo avuga ariko ikibazo ni uko umuntu akizwa uyu munsi yamara gukizwa akahita ayobora korari ndajya ngo mbwire uyu muntu bakushije kandi igihe kitageze akifite amezi abiri akajya akayobora korari ndajya ngo nkubwire wowe ukomereka ihangane kubera ko n'ubundi ntuzabura gukomereka kuko icya mbere uyoboye n'umwana ayobowe n'umwana w'amezi abiri kandi bibiliya yakuvuga ngo mwakabanje ari nabyo ndimo kubwira abantu ndavuga ngo igihe turimo kwinjira mu bwami turimo kwinjiramo itorero turimo kwinjiramo cyadusohoyemo ni ukuvuga ngo ni itorero rijyanye n'amafaranga uzasanga umuntu akizwa cyangwa abantu bagakizwa bamara gukizwa ukahita ubona bakahita bavuga ngo mutangire mbaga bakahita bigisha amafaranga nk'aho bakigisha guhinduka k'umukristo bakamwigisha kuri rimwe kabiri umuntu ava mu cyaha abyara gute niyo mpamvu usanga itorero ryaramaze kwinjirirwa ririmo ibyaha nuko arimo kugaragurikamo abana gusa kubera ko abakabigishije barabigisha ku mafaranga bakabigisha uburyo abantu batanga icyacumi bakabigisha uburyo abantu batanga amaturo bakabigisha uburyo amafaranga nk'aho babigishije buriya igihe cyose umuntu umwuka yasanze wamaze gukura katangira kunywa amata y'umwuka adafunguye akamukuza akamugeza ku gakiza navuga icyacumi yamaze kugitanga avuga amaturo yamaze kuyatanga avuga ibyo byose ariko ikibazo ntabwo turimo kwigisha guhinduka kw'abantu ntabwo twigisha avuga ngo mureke ubusambanyi mureke ubujura mureke inzangano mureke guca inyuma y'abagabo n'abagore mureke ibyaha avuga aramwira uraza agatanya kwigisha ku mafaranga nanone bivuge ngo ntabwo umuntu ashobora gukura nanone utanga menshi bagahita bamukuza batamwigisha uburyo ava mu cyaha ava mu busambanyi ava inyuma yo guca inyuma y'umugabo noneho agagenda amafaranga akajya yarekura kuko bamubwiye gutanga amafaranga ntibamubwiye guhinduka ntibamubwiye gukizwa kuko batamubwiye gukizwa nabo amafaranga arayatanga nubwo yatanga ntabwo bamubwiye guhinduka ngo akizwe niyo mpamvu azajya muri kora akayivanga niyo mpamvu azajya mu masengesho akayavanga kandi bene uwo muntu bacyanamuzamura kuko bamwigisha gutanga amafaranga ntibigeze bamwigisha gukizwa niyo mpamvu ibyaha byamaze kuba bibi byinshi ibyaha bikomeye birimo birakorerwa mu nzu y'Imana ibyaha by'ubutinganyi leso penefoa ibyaha by'ubutinganyi birimo birakorerwa mu nzu y'Imana ibyaha by'ubusambanyi ibyaha by'ubwicanyi ibyaha by'uburozi ibyaha bibi byinshi birimo birakorerwa mu nzu y'Imana ubugambanyi gufungana gushyirwa mu nzu y'Imana kubabazwa n'ibiki ni ibirimo birabera ahantu abantu bakarukira kera abantu bavaga hanze agakizwa kugira ngo ahinduke ariko abantu baraza kugira ngo ahinduke ahubwo bakamukomeretsa kuko nta kintu afite abasanzemo bamaze kugandara gutya bagatangira kumukomeza akabaye ati se ko aha nahingiye kugira ngo mpinduke none minjiye ahubwo noneho niwe ibikomere bije kuko bamukomeretsa ntibigeze banywa ku mata ngo bakuze none ugasanga wa muntu baramufashe bamutsindagire hasi baramwishe ariko igihe kirageze nk'Imana ibohore haleluya amina Imana iguhe umugisha Imana iguhe umugisha uvuza amagambo meza kandi y'ubwenge aho kugira ngo ntunge abantu 2000 ariko badafite ubugingo natunga batanu ariko bagira ubugingo kuko impamvu yabyo aka gakiza tuvuga yego iri jambo ry'Imana tuvuga niryo twese ritugeje janga uyu munsi rero nkavuga ngo banyamatorero icyo twifuza ni kimwe haleluya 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 turifuza yuko ubwami bw'Imana bwamamara turifuza ko abantu bamenya Yesu batamubwiye n'abandi bantu tumwigishe abantu bamumenye bamenye n'imbaraga ze bamenye n'imbaraga z'umusaraba we n'icyamuzanye n'icyatumye aza kuducungura hanyuma abantu bakure abantu banywa amata adafunguye abakuzajya bageze ku gakiza agakiza reka mubwize ukuri nkuru nziza ikintu gikomeye uyu munsi uvuze ijambo rikomeye ubwirije umuntu
ukamwihana ukamubwira ibyo kwihana ibyaha no guhindukira. Yego. Uyu munsi ibyo gutanga icya 10 n'ibindi birizana. Umwuka w'Imana mukoraho. Iyo mukozeho ararira, uzarewe umuntu umwuka w'Imana akozeho ararira. Cyane. Akibuka ibyaha bya kwihana gahindukira. Ariko uyu munsi barokore bene data, reka twe kwirukana dukeneye ibitangaza, dukeneye abaduhanurira, dukeneye ibindi nabyo birakenewe. Ijambo ry'Imana ngo ibyo byose hari igihe bizarangira. Ngari kubwo igishyitse kizaba kigeze kihaje ngo ikidashyitse kizakurwaho. Ndifuza ko abakristo tubaho dushyitse mu buryo bwose, mu ijambo ry'Imana, mu buryo bwose, mu buhanuzi tukaba dushyitse. Kuko uyu munsi Bibiliya itwereka abahanuzi bato n'abahanuzi bakuru. Yego. Mani tugire neza. Kuki abo ngabo ari bato, kuki abandi ari bakuru? Birakwiye ko twese rero dusenyera umugozi umwe, tugasenga Imana imwe, tukemeranywa yuko twese twigiye ku birenge by'abatubanjirije. Ariko twe kumva ko dukwiye gusimbuka, tukasimbuka tukava kuri etaje mu tukagira ku ya kabiri, nyamara no hasi kave tutagize tuyubaka. Iyi nzi hereye hejuru izasenyuka vuba. Yeah. Imana itugire neza. Rero cyo nifuzaga ni kimwe, nifuza ko abantu baza tugasenga Imana. Ndifuza ko abantu baza tukegera Imana, tukinginga Imana. Ari abantu bafite imitwaro ibaremereye, abantu bafite ibibazo bibagoye. Yesu yaravuze ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Uwo ngo wavuze ngo muze munsange ndabaruhura, haleluya, uwo ni wa wundi wanzwe, ni wa wundi utaragiraga inzu, ni wa wundi utaragiraga transporo, ni wa wundi utaragiraga aharaza abigishwa, ni wa wundi mbese utari ufite ishyikizo, wanzwe n'abisi, ariko ijuru rikamukunda. Imana itugire neza. Rero reka dushake ibyahishwa abanyabwenge, twe gushaka iby'isi nabyo birakenewe, ariko mbere na mbere Imana, kandi umurimo w'Imana utera imbere. Kandi uyu murimo nitukora neza, Imana izawuduhembera, izawuduhera umugisha tukiri mu isi ndetse nitujya no mu ijuru. Imana ikugirire neza. Turagushimiye cyane. Bibiliya yatubwiye ngo twifuze gukura cyane kugira ngo tugere ku gakiza keza gashyitse. Ni ukuvuga ngo rero umuntu niba agendanye na Mayo akakujya inyuma, akareba uburyo uhanura, uburyo ukorera Imana, birahita nawe aratangira yumve ko yabaye umuhanuzi, atangira ashyiramo agatambaro, atangira agende nawe avuga ngo iravuze. Ni ukuvuga kuko akigeze akura, iyo umuyaga uraza ugakubita hasi, umusore yaza agakubita hasi, umukobwa yakubiza agakubita hasi. Kubera iki? Ntabwo yigeze akura ngo yifuze kunywa amata. Niyo mpamvu rero abantu bafite ibikomere by'abahanuzi, abahanuzi batigeze bakura, nibo abandi barimo kugenda batuburira abantu. Ndagusengera, ndakugira akanyarira, umva kwivuze parararara baye bijya ibicari biraho ngaho ngo ndabitaburura ibice. Kubera iki? Ntigeze akura, ahubwo ni ibintu arimo kwiyitirira. Kizakubwira umuntu wakuze akagera heza, akakira agakiza keza, uzasanga bya bikera arabyirukana, kandi akabyirukana ukavuga ati koko arakubohora neza ukabohoka. Ariko uravuga ngo micyuba cya hejuru ngo niho deliverance zikorerwa, ngo ni hamwe n'50 ngo ahandi n'100 ngo muze tuba delivery, tubakorera deliverance. Kubera iki? Ntigeze akura ngo basogongere yumve Yesu ko aryoshye. Ntabwo ashaka kugira ngo n'ibintu by'umwuka byakire, ahubwo arashaka indamu zo mu isi, arifuza iby'isi, iby'isi. Kandi muri imyaka ngo mushake ibyifuzwa n'abiyisi, mushake ibyahishwa abanyabwenge, njyewe na data tubana namwe, ni muri mwenyine turi kumwe, inzira iraruhije mwitabe, mutazananirwa mukigenda, murya umutsima utera imbaraga, munywe no ku mazi y'ubugingo, nuko mukora imirimo yanyu, nzajya mbafasha mu mibabaro, uwitangaza mugororera, nazavuba umuseke utari. Ngo araza ryari? Umuseke utari. Ariko abantu Bibiliya ivuga ngo bazaba bikunda. Ubundi ikintu bita iravuze umwuka, kugira ngo uyoborwe n'umwuka, ni ukugira ngo ubwami bw'Imana bwamamare. Ariko noneho abantu baragira ngo babone indamu, bazaba bikunda, barashaka gukira, barashaka gukira vuba, barashaka indamu. Niyo mpamvu abantu benshi bavuga ngo ndi umuhanuzi, ngo ndi umukozi w'Imana, ndi umuhanuzi. Ati hoya, ati abahanuzi narabahasi. Ati rwose mwigendere. Kubera iki? Yahuye n'aba bandi b'abana batigeze basogongera, batigeze banywa ku mata y'umwuka.
ngabakuze niyo mpamvu Paul yavuze ngo nyiri umwana navugaga nk'ibyo umwana bivuga ngo niba uyu muntu akiri umwana yavuga nk'ibyo abakuru gute haleluya nuvuga ngo igihe cyose aravuga nk'ibyo umwana nyiri umwana navugaga nk'ibyo umwana ariko maze gukura ndavuga nk'ibyo abantu bakuru iyo umuntu amaze gukura ikizakubwira akakura kwakuze avuga nk'ibyo abantu bakuru ese umuntu arakubwira ngo arazana ibice ibice ari mu myenda yangiza akazi akakubwira ngo humiriza tukura mu bikeri akabikura mu nusu uwo muntu yarakuze nkunzi Yesu aguha umugisha ngirango turimo twekeza ku musozo nifuza ko butatuza aho abantu buhamye haleluya amina impamvu yabyo ni iyi nkurunzi nyine abantu barashaka gutaruka barashaka kwigira imbere ariko nta n'ubuhamya bagize bate bafite yabugira ate nta buhamya afite n'ubuye butayo se yagenze niye imisozi se yagenze yahise nakayiga inda se yahuye nako kahise niki cyamukujije se cyacu Ni ukuvuga ngo haleluya nta gutinya imana mu maso kuko naho yanyuze ngo avuganire nshuti y'imana udukurikiranye rya nkubwire ngo hari ibituma umukristo akomera mu rugendo yego n'ubuhamya bukomeza umukristo agakomera ayo nayo ni amata ayo ni amata ariko y'abantu batangiye gukura iyo gitangira gukizwa yego ibyo tuzabivugaho wenda turimo dusoza iyo gitangira gukizwa neza ariko birimo neza icyo usabye imana itikigwa ako kanya ako kanya noneho iyo ayo ni ya mata y'umuka haleluya haleluya ikagenda ikuramiza amata gake gake mana ndagusaba igitee cyo kwambara ako kanya ukabura kibonye mana ndagusaba uminzu ako kanya ukabura yibonye wamara nk'imyaka nk'ibiri ni imana twavuganye cyangwa ntagari imana yego ukagira naho muri tikiye gutega ujya mu murimo w'Imana ukagendesha amaguru agashya inkwete bavarimwe inshuti z'umusaraba twifuza kuzabaho ubuhamya hanyuma namwe n'abadakijwe mukazakizwa kandi ndabizi ko muzakizwa izina ry'Imana yashyirwe hejuru icyo twabifurizaga ni ukubakwa nk'amabuye mazima apana amabuye yayandi y'amasarabwayi apana amabuye yayandi abafundi bakubita bakajugunya dukuye kubaka amabuye mazima kandi niba ibintu byose warabigerageje bikanga ukaba warigiye kwegera wageze kwegera umugabo witwa Yesu Kristo yego ukaba warasogongeho wenda ugasohokamo ukaba warageze mu wenda ukagira uko wakomeretse ariko hari ikintu wavanye kuri Yesu ndagira ngo ngire ugaruke kuri Yesu ugaruke ku birenge bye wongere upfukame wongere umwambaze wongere wemere ibyaha byawe wongere uce bugufi wongere wigaragure hasi wongere wiyambure imyambaro yawe wambare ibyo kwirabura wongere ubwira Imana ngo mana mbabarira Yesu wongera kugarukiho Imana irongera isubiza ibintu mu buryo Yesu arongera atunganya ibitari bitunganye Yose arongera guha ubuzima arongera guha ibyo ari warabuze arongera gushumbuje ntaho yagiye aracyahari ntaho yagiye aracyakora aracyari wa mwami izina ry'Imana ishyirwe ngo dusomere kandi kane na gatanu kane na gatanu Petero wa mbere ibice bibiri Petero wa mbere ibice bibiri yego ku murongo wa gatanu bavuze ngo murongo wa kane uko gatanu Imana idufashe kandi Imana itugire neza atubwiye ngo namwe mwubakwe nk'amabuye mazima namwe mwubakwe nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka kugira ngo mube inzu y'umwuka n'ubwoko bw'abatambyi bwo gutamba ibitambo by'umwuka ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana bwa Yesu Kristo ni ukuvuga ngo namwe mwubakwe nk'iki nk'amabuye mazima ndagira ngo aya mabuye abantu bayumve ntagara amabuye y'amasarabwa nk'uko wabivuze n'amabuye mu buryo bw'umwuka aka kanya ibuye tuvuge yenda ufite amabuye icumi Ni ukuvuga ngo hano hinjiraga wenda ubusambanyi shyiraho ibuye ariyo Kristo yego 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 hano hari amagambo yego shyiraho Kristo hano hari ubwibone hano hari igumwa hano hari mwubakwe neza nguringane neza nk'amubuye mazima ariho nivo ariho nivo ameze neza eh inzu z'icyitegererezo inzu z'icyitegererezo umuntu wese nakubona Paulo yavuze ijambo rikomeye yaravuze ngo mukora imirimo myiza yego mugira ingeso nziza hagati mu bapagani nubwo babasebya nubwo babatuka ariko imirimo yanyu myiza itere n'abapagani gushima Imana no guhimbaza Imana yego yubakwe neza ariko uyu muntu arubakwa sibyo yamara kubakwa nimugoroba tukagira ngo arubatswe ako undi umwubatsi ninde
umwubatse nini ni Kristo. Yes, nuko hari iyo umuntu yubakwa noneho yakubakwa tukamubona ko yubatse akaririmba akavuga turamuntu ameze neza ariko byageza nimugoroba kuko uyu muntu nubwo tubona ko yubatse ariko nta ndugakuze nimugoroba umusore aramutwara gutya uyu muntu ntago yubatswe kandi abantu barabona ko yubatswe ariko ntago yubatswe ikizakubwira ko umuntu yubatse yaba kumanywa aba abagaragara ko ari umwubatsi ufi uri ku rivoneza uringaniye yaba kumanywa abantu baramuvuga akwa yubatse mu migendere mu mivugire ye mu mikorere ya buri munsi mu kazi mukazi abayitabona ko yubatse neza mwitorero bakabona ko yubatse neza ahasengera haryama mu mudugudu atuye mararamu yubatse neza abaturanyi be bamubona ko yubatse neza baravuga turi amuntu natwe twumva twifuza kubakwa nawe ariko uzasanga ari umuntu ubatswe uburyo batswe none amagambo yinjira ishari yinjira busamanye bwinjira iki kandi yajya mwitora akatwereka ko yubatse neza ariko yagiranzwe kubata kujya ngo nyizwe nka runaka ahuye ngo nubakwe nka runaka oya icyo twashaka kubwira abantu akiri umwana yavugaga nk'iby'umwana ariko amaze kukura aravuga nk'iby'abantu bakuru turifuza ko abantu bakuru baba bakuru bakamenya ko icyaha cy'ubusambanyi ari icyaha amagambo y'amanjwe bakamenya ko ari mabi gusebanya igomwe ishyari y'umuntu afite ubujura ubwibone ibintu byose bigakubakwa neza akarekana niyubakwe ngo hagire ahituga hari iyo usanga umuntu yarubatse none umuntu yamucaho ikikwere ko umuntu ari kunivo neza iyo umuntu aguciyeho nta kintu yumva ariko ikizakubwira uwituze amucaho ryawereka atari mukeba rikatari mukeba kandi ni wowe wasanze ariko kwa kuri we ryituze ritari mukeba yamara kumucaho akavuga acyaraho nari ngiye gucyagwa niho ngiye gupfira ajya cyo yamukata agasanga uwa wundi waburunze neza uburuzi akahita mukata neza kuko n'ibibuye bimeze ukuntu amukata wira katamu kubita sipanara akabara imanuye bakabara sambanye da ibaze kabiravuga kubera ko yari ituze nago ameze neza ariko ngo ni mukure mwubakwe mumere nk'amabuye mazima niba mwarasogonye ni mwubakwe haleluya mwubakwe ndagira ngo mbwire umuntu ukomereka ukomerekejwe ni umuruzo mu itorero nahumure anagenda Kristo ni wowe womora amwomore yitangira kurugira akikira byati nari nzi kuriya ari utuyoboye ari we muyobozi narangi none ni we unyebye oya humura Kristo abereye kugira ngo haraba abereye kugira ngo yomore kuko hari abantu bashaka ko abantu bava hehe mu rwuri ariko nihangane dusoza rero ni mwihangane uzasangamo abagukeba uzasangamo abasambanyi bakiniramo uzasangamo abarozi barimo uzasangamo babandi batigeze bakura bajyamo gusabigira ariko Imana itoro ni Imana Petero yavuze ngo iki Yesu yamubwiye ngo iki amubwiye ngo Petero urutare kandi kuri urwo rutare niho nzubaka inzu yanjye haleluya naha marembo y'ikuzimu yazikuka ntago azabasha kugaragaza rushobora humura hari abantu 1700 bitapfukamiye bayare nubwo bagukeba nubwo bakurasa ariko Imana nibere kukomora dusoza rero twagira tukubwira ati wowe wakomerekeye muri korari ihangane wowe wakomerekeye mu masengesho ihangane wowe wakomerekeye mu ivuga butumwa cyane handi nagira gute yihangana wowe wakomeretse gira gute yihangana ni yihangana agira gute ni yihangana ariko turaje ngo tubwire aba bantu bari mu bitaro hari Imana ije kujya mu bitaro ikagukiza ibikuri mu nda igakura de monestaya ibiri mu nda hari Imana ije kuza wowe urwaye mugongo ikagukiza ibiri mu mugongo hari Imana ije kuza wowe urwaye amaso ikagukiza amaso hari Imana ije kugukura herera deni hari Imana ije kukubakira hari Imana ije kuguha akazi hari Imana ije gusiza muri biro wakoragamo hari Imana ije kugukura ibikomere wari ufite hari Imana hari Imana wowe urimo gukomerekera mu biro ufite umuntu wituze gukiruma gukomeza kukubarura hari Imana ije kugukiza wowe uri mu kazi bamaze kukugambanira aho uzagukura mu kazi Imana yakagushyizemo wowe urimo kubona ubona ibintu byaba bisubira inyuma abarozi barasaba gakeramo ibintu ariko Bibiliya iravuga ngo Uwiteka niwe mungero wanjye sinzajya gute sinzakena uyu muntu wakuza akagira gukiza keza gashyitse humura nubwo urimo gukomereka nubwo ukomeretswa n'abandi nubwo akazi byabaye ibibazo
nubwo ibintu byakomeye ariko hari imana ikugezeho hari imana ihindura ibyanze guhinduka hari imana ikugezeho hari imana yubatse ibintu satani yari yarashenye hari imana igeze mu rugo rwawe ije kurwubaka hari imana igeze mu kazi kawe ije kukubaka hari imana igeze ku modoka yawe bari bagiye kwitwara imana igiye kwigarura hari imana igeze ku bana bawe bari barabuze ubwenge imana ije kubagarura hari imana ndaje gutuguhanurire hari imana igiye kugaruza inzu yawe hari imana igaruje ishyamba ryawe hari imana igiye kuguha visa igiye guteraho kashe kwere ko wakuze ugashika imana igiye guteraho nawe uje mu bihugu by'i Burayi uje mu bihugu bya Amerika ugende kuko imana yabikubwiye hari imana igiye gukora amakwe wakobwa bazinzwe hari imana igiye gutanga abana ku bantu wabye batabyara hari imana igiye kubaka ibintu bya byarasenyutse mu rugo rwawe hari imana igiye kubaka itorero ryawe hari imana igiye haleluya setike tostaya hari imana ariko ikugira ngo imana igire icyo ikugezaho cyera ukiri umwana avuga iby'umwana ariko umaze gukura vuga nk'iby'abantu bakuru haleluya wifuze kunywa amata y'umwuka agukuze akugeza ku gakiza gashyitse ubundi imana isaza kubaka ibintu byari byaramaze gusenyuka kwa muganga bari bamaze kugusezera ubuzima bwari bwahagaze hari imana ijya yubaka ibintu satani yashenye imana ikongera ikabyuzuza nshuti yanjye abadukurikirana n'abadukunda babandi bose badukurikirana umunsi ku munsi ni muhumuri hari imana ije gutabara wowe ikimana igusaba nywa ku mata gukuza kugeza ugakiza wewe warasubiye inyuma imana ikigukene nuko wemeruka nywa ku mata ugakura urangiza imana ikarema ibyiringiro mu buzima bwawe ikarema andi mateka mashya ndabizi umuryango ni wemerwa mu nshuti ni wemerwa ahantu hose urasuzuguritse ariko ihangane ukomeze wisengere komeze ube ku karago imana ikubake neza imana izaza kurema ibyawe reka duhe umukozi w'imana adusoreza anadusengera urakoze cyane mukozi w'Imana Yesu aguha umugisha dushimiye Imana idushoboje kubwa iki kiganiro ariko ndavugaho amagambo makeya inzu yubatswe nabi n'ubundi ntago igitungana nubwo wakongera ukayisenya kire kuyisenya ukayera hasi muri fondasiyo hari abakristo nyine rero bagendeye kuri ya mayobozi avuga yayandi yituze akabakeba imitima yarakomeretse ndetse ibirenge byarasataguritse ariko ntibihangane bakomera mwijuru hari imana ubone bugiye gusengera hari imana yomora hari imana ikiza hari imana imara gahinda hari imana imara umubabaro hari imana ikiza ubupfubyi hari imana birarambwiye ngo ni se w'impfubyi ni umugabo wapfakazi kandi ni imana y'abadafite shinge na rugero y'abatagira shinge na rugero ni imana irebera bose ibera hose icyarimwe ikora icyo ishaka yibeshejeho iritunze ni imana itagishwa inama ahubwo ni imana ikora icyo ishaka mu gihe cyayo imana iguha umugisha abantu barakaswe imitima yarakaswe abantu ndetse bumva iby'imana batagishaka kubyumva ariko urajya mbabwire ngo Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo Yesu ni ushobora byose Yesu ni umura humura baragukomerekeje ariko Yesu yiteguye kukomora humura wagize amarira menshi n'agahinda kenshi kugakoze ibimana ariko tuje tukubwira ngo hari imana ikiza hari imana ibohora wa mwami watubambiwe ntaho yagishije buryo bwa data mu ijuru arahararareba ibyakobaje arimo arabireba ahubwo urashaka kuvugana n'aba bantu aba bantu bamaze iminsi ku musozi murimo kwitsinza ku musozi niba mwarasogonje mukamenya ko umwami wanyu agira neza mwaje tukegera uyu mwami haleluya niba mwarigize kwakira Yesu umwe n'umukiza w'ubugingo mukaba mwasubiye inyuma mwaraguye enda nimugaruke musubire ku rufatiro nimwongere mugaruke musenge garuka usubire ujye kuri adresi yawe humura ntago ari wowe wenyine n'abandi bababaye ariko humura nuko inzira y'urugendo imeze nuko ubutayu ugenze ihangana ubucemo Yesu azakugira neza tujye gusengera abantu bafite uburwayi abantu kwa muganga babwiye ngo ntibigishobotse abantu babwiye ngo itahire wipfire abantu bagiye batungurwa n'uburwayi batari biteguye abantu bamaze iminsi basiragira ndetse kwa muganga barabuze n'icyo barwaye abo bantu nibo twumva tugiye gusengana Imana hanyuma tukabaha nimero za telefoni ababyifuza bakazajya baza haba ku cyumweru haba ku wa gatanu mu gitondo hanyuma bakatugasengana Imana ikabakiza ndimo ndabona abantu babuze ibyangombwa ndimo ndabona abantu babuze
ama pasiporo yabo uwiteka akababwira ngo abafungura ibyo byangombwa byabo. Imana yo mwijuru ibaho umugisha. Kandi abadukurikiranye turagira ngo nibamara kubona ubu butumwa babusangize nabandi batwereke ko bashyigikira ivuga butumwa kugira ngo Imana ibashe gukora ibirenze byebwe twebwe ibyo dutekereza ndetse nibyo mwebwe mutekereza batureba nkuko imbaraga z'Imana nyinshi zikwa mu twebwe zingana. Imana itugire neza. Mana data twese uri mwiza. Ah kwari kera. Mana ikiranuka. Haleluya. Mwizi na rya Yesu. Nene staya binye. Banastisa saya meni. Tutelebo. Nenele waya zawana mastia kondre. Mwizi na nene staya binye. Ya Yesu Kristo. Mana turagushimye. Izina rifite ubutware n'ubushobozi. Izina twayemo gucya no gukiranuka. Izina twese. Twabonye tunaniwe turushye. Ah Kristo. Tusengeye aba bantu bari barabuze ibyangombwa. Mana data twese uri mwiza. Ugaragaje yuko ibyangombwa bari ndetse bumvaga babusubiringire ariko ushimye abantu bihebye kandi turimo gusenga hari abantu bari babwiye ngo nta ndwara tubona ariko turabasengera abantu Yesu abantu babaze bakire kubereke ko Imana abo bantu afite kandi ikindi cyakatatu mwagarure kuko Imana ndakwereka abantu bamaze iminsi barwaye za kanseri abarwaye indwara z'imigongo abarwaye indwara z'amaguru abatabasha guhaguruka aba bose bagukize mu izina rya Yesu reka abantu baseke reka abantu bawe reka abantu bishime. Izina rya Yesu Kristo abafite intimba abafite imvune turababoje mu izina rya Yesu mwami nubabohore ubagire neza turagushimiye dusenge igihugu cyacu cy'u Rwanda tugisabiye umugisha tugisabiye amahoro mu izina rya Yesu Kristo mukigirire neza kome kukigendere isi yose mwami Yesu yirinde intambara mu izina rya Yesu isi yacu y'amahoro mu izina rya Yesu ibihugu bya Afurika byongere itorero ryawe bongere abashumba wenda bakora umurimo wawe abaririmbya badakona badakoneka turabasengeye abanyamasengesho abahanguzi n'abahanuzi kazi izina rya Yesu Kristo reka bakuvugira bongera bakuvugire bongera kureba gutinya haleluya Imana igira neza uko ushobora byose kandi kukije aba bantu cyubaro kibi cyawe gushimiye izina rya Yesu Kristo watubambirwa gukuta ku musaraba. Amen. Murakoze turabashimiye. Telefoni zanjye ni 0783 19 931 0783 19 931 Ntirenganya Jean Baptiste cyangwa se Mayuya. Imana ibahe umugisha. Reka namwe ne data nabe nimero ze. Amen. Murakoze. 0782 854 338 73. Murakoze. Amen.